Ni nyuma y'igitaramo The Ben yateguye atumiramo ibyamamare cyitwa New Year's Groove birakaze. Ngayo nguko nk'uko mwagiye mubyumva cyangwa se mubibona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, nk'uko bagiye basebya The Ben bamusebya ati se wowe utegura igitaramo ukabasha kuba utashimisha abafana, ati warasebye The Ben, ariko The Ben agakomeza akihangana ati warasebye, ariko nk'uko inkuru zigenda zigaragaza ko abafana ari twe kibazo, ahubwo bo bibaniye neza mu mahoro. Rero dore ko cya gitaramo cyari cyitabiriyemo ibyamamare byinshi bigiye bitandukanye, ariko nk'uko Bruce Melody we yaramashije muri iyo minsi kuba yasohora ingoma bita Munyakazi, yabashije kuba yaririmba babasha kuba bamwishimira cyane, ariko nk'uko byagenze uyu The Ben we nk'uko byagiye bivugwa babasha kuba bashakira ahari ikibazo kandi kidahari, babashije kuba bavuga ati wowe The Ben urashaje, dore ko wagiye uririmba indirimbo unazicuranga, ati kandi uragombaga gukora live, ati wabasha kuba wibagirwa indirimbo zawe kubera ikibazo cyo gusaza. Abona abafana bagiye babivuga byinshi bigiye bitandukanye, babasha kuba bagerageza kumusebya, ariko The Ben we ntaco yigeze abasubiza. Ariko twebwe nk'abafana dufana tubikuye ku mutima, The Ben arashoboye, dore ko nawe iyo yakoze indirimbo nziza ajya hiti. Turamenyere ko ari umuziki, niko bigenda, entertainment muba mugomba kuba mwanyuzamo aka kantu. Ariko nk'uko mubibona abenshi bagiye bandika ibintu bigiye bitandukanye bagenda basebya uyu The Ben, ariko we akihangana. Ese wowe ubona The Ben ari umuswa kuba atarakoze live? Ubwo turi abahanzi babiri bakuru, gusenya umwe ntabwo byubaka undi. Mureke byose tubyubake, dukomeze tugende. Turacyakeneye gufata akarere, turacyakeneye gufata Afurika. Kandi nk'uko rero Bruce Melody agenda abyivugira, agenda avuga ko uko byagenda kose nta muntu wakigira, ati dore ko gusenya umuhanzi ntabwo ari byiza, ati ahubwo ugomba kumufasha ugasigasira ibyo yagezeho, ukamufasha kuba yabizamura akabishyira ku rundi rwego, dore ko anagenda avuga ati twe dutegura cyangwa se duteganya gufata umuziki tukawukura kuri iyi level iriho tukawugeza ku yindi level ikomeye, tugafata isi, tugafata n'akarere dutuyemo, bityo tukazamura umuziki wacu. Nk'uko rero yagiye abigaragaza, ariko abakunzi ba The Ben bo ku rundi ruhande bakabasha kuba bavuga ati The Ben wabashije kuba wafasha abantu benshi bagiye batandukanye, ariko Bruce Melody ahubwo yabashije kuba yabigaranzura. Nk'uko rero Ama-G bavuganye bagenda bavuga ati se Ama-G we na Bruce Melody byaba byaragenze ute? Ese byagenze ute? Reka dukomeze tubisesengure nabyo tumashe kuba twamenya. abafana banje mwubahe brand ya Ben, mwe kumuvuga nabi, mwe kumubwira amagambo mabi. Ubwo rero bari ku rubuga rwabo rwa TikTok bari live cyangwa se bari kuganira nk'abasangira ngendo. Nk'uko rero yabashije kuba yihanangiriza abafana Bruce Melody ababwira ati mwihanganire uriya muhungu, ati mumubabarire, ati
mureke kuba mwavuga ibigambo bidafite shinge na rugero. Ati nta kibazo dufitanye, ati kuba nakora umuziki ugatwika, ati ico naco bitwaye, nawe yakora indirimbo igatwika nanje nkajya down. Mubona ko Bruce Melody yicishije make, ibintu mugenda muvuga ngo yishize hejuru nabwo birenze, nk'uko yabashije kuba nawe yatangaza mu kiganiro na Murindahabi Irene avuga ko azakubita akanyafu kunda. Abafana babasha kuba bavuga ati ahubwo uri umugome Bruce Melody, ataho kugira umukubite akanyafu wamukubise urubando. Ati rero Bruce Melody atugomba kuba warakoze ubugome, ati umuntu agutumire nurangiza umwigaranzure, ati ayo ni amakosa wakoze. Ariko Bruce Melody yabashije kuba yavuga ati njyewe tumeranye neza, nta kibazo na kimwe dufitanye, ati dore ko turi n'inshuti kandi duhujwe n'imiziki. Ubwo rero mbibutsa ko Bruce Melody afite indirimbo ye na Diamond ubu igize 1,500,000, ikaba imaze iminsi 3, ariko nk'uko bigenda bicicikana, nk'uko bigenda bimenyekana mu Rwanda, ni indirimbo ya mbere ibashije kuba yatwika cyane. Mu Burundi ni indirimbo ya kabiri, Tanzania ni indirimbo ya 4. Rero urabona ko Bruce Melody iyi ndirimbo yafatanyije na Diamond imeze neza. Rero nshuti twakomeje kubana muri iki kiganiro, mwotsa ko nimba utarakora subscribe yikore kugira ngo ibindi biganiro byiza bize bageraho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye, Imana ibarinde, ndabakunda cyane. Ciao ciao.